Yes, tugiye kubara imigisha y'Imana kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi tugezemo uyu munsi. Habaye korona, habaye ibibazo, lockdown n'ibindi nk'ibyo, ariko twabonye ineza y'Imana. Sinzi niba hari umuntu turi guhuriza kuri icyo kintu. Mu kwezi kwa mbere nabonye ineza yawe, mu kwezi kwa kabiri nabonye ineza yawe, mu kwezi kwa gatatu mana nabonye ineza yawe, mu kwezi kwa kane we nabonye ineza yawe, ayi mu kwa gatanu nabonye ineza yawe, mu kwezi kwa gatandatu nabonye ineza yawe, bigeze mu kwa karindwi nabonye ineza yawe, bigeze mu kwa munani nabonye ineza yawe, mu kwezi kwa cyenda nabonye ineza yawe, ayi mana we mu kwa cumi nabonye ineza yawe, mu kwa cumi na kumwe nabonye ineza yawe, mu kwa cumi n'abiri nabonye ineza yawe, ayi nabonye ineza yawe. Ahara marira wahinduye umunezero, ahara marira wahinduye umunezero, ahari ibibazo wahinduye umunezero, ahara marira wahinduye umunezero, ahara marira we wahinduye umunezero. Imana ishimwe kandi Imana iduhane umugisha. Dushimye Imana kano kanya Imana itwemereye, izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Abaririmbyi barakoze mu mwanya badufashije guhimbaza, bavuga ku magambo atandukanye avuga ngo mu kwezi kwa mbere, mu kwezi kwa kabiri kugeza n'uyu munsi twabonye ineza y'Imana. Ese wowe ntabwo wigeze ubona ineza y'Imana mu gihe umazeho, cyangwa se mu myaka yawe nta gihe wigeze ubona Imana guhera mu kwezi kwa mbere kugeza mu mwaka urangiye, ndetse ukongera ugatangira undi mwaka ariko ubona ineza y'Imana? Imana ishimwe. Nje kuvugana n'abantu bigeze babona ineza y'Imana mu gihe gitambutse, abantu bigeze babona ukuboko kw'Imana mu gihe cyaciyeho. Nje kukubwira ngo nubwo bimeze gutya, nubwo uri mu ntambara zitandukanye, nubwo ubona kano kanya ibyiringiro byawe biri hasi, ariko Imana wabonye cyagiye na n'uyu munsi iracyitwa Imana. Imana yabanye nawe muri cyagihe cyari gikomeye, Imana yabanye nawe guhera mu kwezi kwa mbere kugera mu kwezi kwa kabiri ukarangiza umwaka mu kwezi kwa cumi n'abiri. Imana yabanye nawe cyagiye 2020, yakurinze mu bintu bitandukanye, na n'uyu munsi iracyitwa Imana. Imana iduhane umugisha. Mbanje gusuhuza inshuti zanjye aho murereye hose, abakunzi banjye, Imana ibagire neza, mbifurije umugisha w'Imana kandi mbifuriza amahoro y'Imana. Abari mu bihugu bitandukanye, abari China, abari Cote d'Ivoire, abari mu Buholandi, abari Malawi, abari Canada, abari Norvège, abari mu Bufaransa, abari ku migabane ya Afurika mwese, abari Cote d'Ivoire, mwese abari Sudani, abaherereye Sudani mwese, ukuboko kw'Imana kube ku buzima bwanyu. Ndabiyegeje muri aka kanya k'ijambo ry'Imana. Imana iduhane umugisha. Ndagira ngo wowe awerereye hose mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara zitandukanye, uri mu mujyi wa Kigali, uri ku mipaka mu ntara zitandukanye, uri za Ruhango, uri za Rusizi, uri za Nyamagabe, uri aho ngaho za Gisenyi, uri za Nyamasheke, Imana iguha umugisha. Uri za Rusumo, uri za Rwamagana, uri za Kayonza, uri za Nyagatare, aho ngaho Imana iguha umugisha. Uri za Bugesera, uri hano za Murindi wa Kanombe,
Imana ikugiriye neza. Uri za Kabgayi wese, uri za Kanombe, abari za Kimironko mwese mbifurije umugisha w'Imana. Abari mu mujyi rwagati mu karere ka Nyarugenge mbifurije umugisha w'Imana. Abayobozi b'u Rwanda mwese, abakozi Imana batandukanye mbifurije umugisha w'Imana kandi bifuriza kugubwa neza, amahoro y'Imana abe ku buzima bwanyu. Madamu wanjye ukuboko Imana kube ku buzima bwe kandi marayika y'Imana ahagarare ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Umuryango wanjye uherereye hose mwifurije amahoro y'Imana kandi nawe aho uri hose ndagira ngo nkutangarize amakuru yize nkubwira ngo Imana yawe iracyari Imana, Imana iduhana umugisha. Ya rero kuri mikoro cyangwa se kuri kamera uri kumwe na Evangeliste Vedaste, nk'uko bisanzwe tubanye igihe kitari gitoya, waba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, kuri Facebook, kuri YouTube nk'uko nkurikiranye nonaha, ndetse no ku yani maranguramajwi atandukanye hirya no hino atandukanye. Abakunzi banjye mwese ndabegereje, Imana iduhane umugisha. Ya rero uyu ni umwanya w'ijambo ry'Imana, nagira ngo mbere yuko twinjira mu ijambo ry'Imana tubanze dusengere aka kanya. Data, turagushimiye, tuguhaye ikaze, Mwuka wera w'Imana abana natwe muri aka kanya k'ijambo ryawe, uhagarare natwe kuri kamera, ubaye natwe kuri kamera Data, ukora imirimo n'ibitangaza Data, urangure kuri iyi mikoro hirya no hino hatandukanye, ibihugu bitandukanye Data, ukora imirimo n'ibitangaza kunyura mu ijambo ryawe. Abari bamaze gutakaza ibyiringiro wongere ubasubizemo imbaraga zawe, abari bamaze gutakaza kwizera wongere ubafate muri aka kanya k'ijambo ryawe. Ndagushimiye Data, bikore kwiyubasha kwawe kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, Jesus name. Ya wowe utarakora subscribe, kora subscribe kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV, kuri channel Yesu Arashoboye TV ukore subscribe, ukore share, ugifungura iyi video kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV, wakora subscribe kugira ngo ubashe gukomeza kudukurikirana, ugakora share, ugasangiza inshuti zawe ubutumwa bwiza kugira ngo buri umwe wese abashe kubohoka binyuze mu ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha kandi uko Imana kube ku buzima bwawe, ubokomeza kubana natwe, imbaraga z'Imana zibe ku buzima bwawe. Ya rero uyu munsi wa none, teme y'ijambo ry'uyu munsi wa none iravuga ngo hari ibintu bigiye gushibuka ku buzima bwawe. Hari ibintu bigiye gushibuka ku buzima bwawe. Mu yandi magambo, haracyari amahirwe yuko ibyapfuye, yuko ibyanze byakongera kubaho. Imana ishimwe. Icya kabiri, Imana izanye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Imana izanye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Wowe unkurikiranye nona, aho waba uherereye hose, uri mu gihugu cy'u Rwanda, mu ntara zitandukanye, ndagutangariza amakuru ngo niba hari ikintu wigeze ubona kigeze gipfa mu cyiciro cya mbere, mu cyiciro cya mbere akagira ikintu wigeze ukibura mu maso yawe, nkuzaniye amakuru avuga ngo andi mahirwe ya kabiri, Imana hari ibintu igiye guhagurutsa ku buzima bwawe. Mu mahirwe ya kabiri hari amateka yawe Imana igiye guhindura. Imana izanye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Wewe wizeranye nanjye muri iri jambo, ndagutangariza amakuru yize nkubwira ngo amahirwe ya kabiri Imana iguhaye igiye kuyakoreramo ibintu n'ibitangaza. Mu mahirwe ya kabiri Imana igiye kukuremera ubuhamya. Mu mahirwe ya kabiri Imana igiye kukwiyereka. Mu mahirwe ya kabiri bigiye kumenyekana. Mu mahirwe ya kabiri aho utuye biramenyekana. Mu mahirwe ya kabiri Imana yawe igiye kugaragara. Ndagutangariza amakuru yize nkubwira ngo Imana yigeze ibana muri cya gihe gitambutse, na n'uyu munsi iracyari Imana. Uzaniye amakuru akubwira ngo mu mahirwe ya kabiri Imana yawe igiye kugaragara. Mu mahirwe ya kabiri Imana izanye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Muri aya mahirwe ya kabiri Imana yawe igiye kugaragara. Abantu bigeze bagutesha agaciro, abantu bigeze bagufata ijambo mu mahirwe ya mbere, kuko wari wacuruje ugahomba. Mu mahirwe ya mbere wari washatse biranga. Mu mahirwe ya mbere wateguye ubukwe burapfa. Mu mahirwe ya kabiri Imana yawe iragaragaye. Mu mahirwe ya kabiri Imana yawe iraje. Imana ishimwe. Hari amahirwe Imana izanye ku buzima bwawe. Mu mahirwe ya kabiri Imana ije kukuremera ubuhamya. Mu mahirwe ya kabiri Imana ije kukwiyereka. Ndavugana n'abantu bose bari mu bihugu bitandukanye, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri mu ntara zitandukanye,
ndavugana n'amakuru njya nkubwira ngo Imana izanye amahirwe ya kabiri ku buzima bwawe. Imana ije gukora mu mahirwe ya kabiri. Imana ishimwe. Fata Bibiliya yawe twinjire mu ijambo ry'Imana. Fata Bibiliya yawe twinjire mu ijambo ry'Imana. Turasoma ibitabo bibiri. Turasoma igitabo cya Yobu cy'umukozi w'Imana Yobu. Turasoma ibice byaho ni 14. Turasoma n'umurongo waho wa 7. Turasoma ibice 14 mu gitabo cya Yobu, umurongo waho wa 7. Twongere dusome muri Yeremiya ibice bya 31. Turasoma umurongo waho wa 4. Imana ishimwe. Reka dusome mu gitabo cya Yobu ibice 14 umurongo wa 7. Aravuga ngo erega hariho ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera gushibuka kandi kikajya kigira amashami y'ibitonome, nubwo umuzi wacyo usazira mu butaka n'igishyitsi cyacyo kigahera mu kuzimu. Iyo cyumvise amazi cyongera gushibuka kigatoha nk'igiti kikiri gito. Akira neza ijambo ry'Imana. Vuga ngo amen. Twongere dusome Yeremiya ibice bya 31. Turasoma umurongo waho wa 4. Umutwe w'ijambo ravuga ngo Imana izagirana isezerano rishya n'abantu bayo. Umurongo waho wa 4 haravuze ngo nzongera kukubaka, nawe uzaba wubakitse, wa mwari wa Isirayeli we. Uzongera kugira amashako yawe, kandi uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Vuga ngo amen. Imana ishimwe. Bibiliya ivuze iki? Dusomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yobu. Amateka ya Yobu cyangwa se inkuru za Yobu ni inkuru muzi muri benshi, ariko ijambo ry'Imana rihora ririshya ku buzima bwawe. Izi nkuru z'umugabo bita Yobu. Bibiliya itubwira ko yari umutunzi ukomeye, yari umuntu ufite ubutunzi, yari umuntu ufite imiryango, ndetse yari yaragutse mu muryango, ndetse agira n'ubutunzi bukomeye. Imana ishimwe. Bibiliya itubwiye iki? Bibiliya iravuze ngo uyu mugabo Yobu aza kugera igihe ubuzima bwe burangirika, aza kugera igihe umubiri urangirika, ngo ariko yanga kuva ku Mana ye. Aravuga ngo nubwo bimeze gutya, aravuga ngo nubwo bikomeye, ntabwo nibwiyakana Imana yanjye nigeze mbona mu gihe cya mbere, ntabwo nibwiyakana Imana yanjye yigeze ibana nanjye, ntabwo nibwiyakana Imana yanjye yabanye nanjye mu bihe bitambutse, ikaba umuryango, ikaba ubutunzi. Iyo Mana yabanye na n'uyu munsi iracyari Imana. Imana ishimwe. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo umubiri urarwara cyane, agira ibibembe ku mubiri, ngo ndetse habaho n'igihe imbwa zajyaga zikarigata mu bisebe bye, ngo agafata urujyo akishimisha urujyo, agashyira muri bya bisebe, kuko ntabwo yari agifite imbaraga zo kuba yabasha kwishima. Ngo ageze muri ibi bihe, ngo abana bamuvaho ndetse n'umudamu bamuvaho, ngo Yobu asigara wenyine, ngo Yobu asigara mu kigeregezo cya wenyine, asigara ahantu ha wenyine, ariyo akinyuraniye n'ibibazo bitandukanye, ngo asigara wenyine, ngo asigana mu gahinda. Inshuti ze ziramusiga, abari abaturanyi be baramusiga, abari abavandimwe be baramusiga,
kibazo bamusiga mu kaga, ngo ariko Yobu akomeza gusenga Imana, akomeza gutabaza Imana. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, nasanze ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu ibice byaho 5, ibice byaho 5 haravuga ngo Yobu yandika ijambo rikomeye, haravuga ngo hamagara noneho, hamagara noneho, hari uwagusubiza, ngo uwo mubera watabaza n'uwuhe. Yobu yandika ijambo rikomeye mu bice bya 5 umurongo wa mbere, haravuga ngo hamagara noneho, hari uwagusubiza. Hari igihe Yobu yahamagaye abantu ntibamwumva, hari igihe Yobu yahamagaye amijwi rye ntiryumvikana, ngo ariko Imana mu mahirwe ya kabiri iramubwira ngo Yobu ongera uhamagare mu mahirwe ya kabiri, ongera uhamagane wari uri bukumve, ongera uhamagane ndakumva, ndavugana nawe. Wigeze ugera mu gihe gikomeye, wigera ujya mu ntambara, urataka ijwi ryawe ntiryumvikana, utakira abantu ntibumve ikibazo cyawe, utakira umugabo wawe arakwihorera, utakira famiye barakwihorera, utakira inshuti zawe za hafi barakwihorera, ugira ngo ntabwo ikibazo cyabacumbishe. Nyamara hari n'abo wagiye wicaza ukabaganiriza, ukababwira ku kibazo cyawe, ariko bakagusiga muri icyo kibazo, bakagusiga muri icyo kibazo. Ariko ndagutangariza amakuru, ndavuga ntabwo mu mahirwe ya kabiri ongera uhamagare, mu mahirwe ya kabiri Imana irakwiyeretse mama, mu mahirwe ya kabiri Imana iraje, mu mahirwe ya kabiri Imana iraje. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ivuga ngo Yobu agira mu gihe gikomeye abura uwatabaza, abahamagaye bakamwihorera, abahamagaye bakamusiga, ngo ariko aza kugera igihe Imana ivugana nawe iramubwira ngo Yobu haracyariho ibyiringiro, haracyariho ibyiringiro. Nubwo igiti cyatemwa ariko cyakongera gushibuka kikagira amashami nk'aya mbere, kikagira ibitonome nk'ubwo cyari gifite bwa mbere. Mu yandi magambo Imana yari ivuganye na Yobu iramubwira ngo Yobu, nubwo umubiri wawe watawe, nubwo abantu bakuvuyeho, nubwo umuryango wakuvuyeho, nubwo ubutunzi bwagiye, ariko haracyari amahirwe ko wakongera kubigarurirwa, haracyari amahirwe. Bibiliya ivuga iki? Biravuga ngo erega haracyariho ibyiringiro, nawe igiti cyatemwa cyakongera gushibuka, ngo kandi kikagira amashami nk'aya mbere, ngo nubwo imizi yacyo ishorera mu butaka ndetse ikaborera mu butaka, ngo ariko n'igishyitsi cyacyo kikongera kikaborera muri ubwo butaka, ngo ariko iyo cyumvisha amazi, iyo cyumvisha amazi kirongera kigashibuka kikagira amashami. Reka mvugane nawe, iri jambo riguhagurutse. Hari ibyawe byari byarapfuye, hari ibyawe byari byarumye, hari ibyawe byari byaranze, ariko ndavugana nawe. Uwiteka Imana ya Isirayeli iravugana nawe ngo haracyariho ibyiringiro. Nubwo wacuruje ugahomba, haracyariho ibyiringiro. Nubwo washatse rikanga, haracyariho ibyiringiro. Nubwo washatse ukabura urubyaro, Imana ivuganye nawe ngo haracyariho ibyiringiro. Mu mahirwe ya kabiri ugiye guheka nk'abandi, mu mahirwe ya kabiri ugiye guheka nk'abandi. Ntabwo nzi aho wari ubabariye,
ntabwo nzi amahirwe ya mbere ageze gucika, ariko uko Imana ivuganye nawe, Imana ivuganye nawe ngo mu mahirwe ya kabiri Imana irakwiyeretse, mu mahirwe ya kabiri Imana iragutabaye, mu mahirwe ya kabiri Imana irakuruhuye. Ndavugana nawe mama, wowe uneze amatwi, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri mu ntara zitandukanye, waba uri za Rusizi, waba uri za Gisenyi, waba uri za Rusumo, waba uri za Rwamagana, waba uri ku migabane ya Afurika, unkurikiranye nonaha kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV. Ndavugana nawe umva aya magambo. Uwiteka aravuze ngo Imana ivuganye nawe muri iri jambo, irakubwiye ngo haracyariho ibyiringiro. Nubwo ibyo byari byanze, nubwo abantu bari bakuvuyeho, umva uko Imana ivuganye nawe. Irakubwiye ngo mu mahirwe ya kabiri irakwiyeretse, mu mahirwe ya kabiri iragutabara. Erega haracyariho ibyiringiro. Nubwo wabonaga rugiye gusenyuka, hariho ibyiringiro ko rwabaho. Imana ishimwe. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya iravuga ngo erega haracyariho ibyiringiro, ngo iyo igiti gitemwe ariko iyo cyumvise amazi cyongera kubaho. Bivuga iki? Ijambo ry'Imana ryaguhagurutsa muri ubwo buzima. Ijambo ry'Imana ryahagurukije amagufa yari yarumye ari bucibaya, ariko Uwiteka avuga ijambo rimwe, amagufa arongera abaho, agira umubiri, arongera ahagarara, abaho. Uwiteka avuga nawe ngo ongera ubeho. Imana ishimwe. Imana iduhane umugisha. Bibiliya ivuze iki? Twasomye ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yeremiya. Yeremiya ibice 30:4 haravuga ngo nzongera kukubaka. Nzongera kukubaka ngo kandi nawe uzaba wubakitse. Uyu Yeremiya hari aho yageze ubuzima bwe burasenyuka, hari aho yageze ahura n'intambara zitandukanye, hari aho yageze arasenyuka, ibintu bye bijya hasi. Ariko Uwiteka avugana nawe aramubwira ngo Yeremiya we, nzongera kukubaka, nawe uzaba wubakitse, ngo kandi uzagira amashako nk'aya mbere. Mu yandi magambo uzagira ayandi mahirwe. Imana ibwira Yeremiya, iramubwira ngo Yeremiya, nzongera kukubaka, kandi icya kabiri uzasohokera mu mbyino z'abanezerewe. Ndavugana nawe, Imana yongera ikubaka, Imana yongera gusubiza amahirwe yawe, Imana yongera gusubiza agaciro kawe. We wari warambuwe agaciro, Imana igusubiza agaciro muri uwo muryango, Imana igusubiza agaciro muri iyo famiye, Imana igusubiza agaciro aho utuye, Imana igusubiza agaciro muri ako kazi. Akira amahirwe ya kabiri akugarura agaciro, akira amahirwe ya kabiri akugarura agaciro. Aho washatse Imana ikwiyereke, wakira kandi gaciro, wakira agaciro mu buzima bwawe, wakira agaciro aho washatse. Wa mumama we, akira agaciro muri uwo muryango, nawe weke nk'abandi. Umva papa, Uwiteka Imana ya Isirayeli iravugana nawe ngo ije kongera kukubaka. We wacuruje ugahomba, we wacuruza bizinesi bikanga, Imana ivuganye nawe ngo ije kongera kukubaka, ije kongera kukubaka. Akira kubakika. Ntabwo nzi ibyawe byasenyutse, ntabwo nzi ibyawe byanze, ariko Uwiteka avuganye nawe arakubwiye ngo akira kubakika. We wabonaga urugo rwa rusenyutse, ndagutangariza amakuru umubwira ngo akira kubakika mu izina rya Yesu. Akira kubakika mama, akira kubakika, akira urugo rushya, akira amahirwe ya kabiri, akira amahirwe ya kabiri. Wowe ucuruza, akira amahirwe ya kabiri. Fatanya nanjye wizere muri iri jambo. Akira amahirwe ya kabiri. Wowe upfushije ubukwe 1 2 3, akira amahirwe ya kabiri. Neto peparabini shandone ba, neto tarabini shandone ba. Akira amahirwe ya kabiri. Ndavugana nawe wari umaze kubona ibintu byawe byanze, akira amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu.
receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Akira. Wewe wari urwaye akira ubuzima. Akira ubuzima. Wewe wari uri kunda. Ndavugana nawe ngo akira kubyara mu izina rya Yesu. Akira kubyara nk'abeburayo kazi mu izina rya Yesu. Akira amahirwe ya kabiri mu izina rya Yesu. Imana igusubiza agaciro kawe. Imana ikwiyereke. Imana igutabare. Imana ikongere amahirwe ya kabiri. Abari bagufashe ijambo bakorwe n'isoni. Imana ishimwe. Imana ikubaka aho utuye. Imana ikubaka aho ukorera. Imana ikubaka aho ucumbitse. Imana ikubake mu muryango bimenyekana. Uwiteka avugana Yeremiya aramubwira ngo nzongera kukubaka kandi uzaba wubakitse. Imana ikubake mu mahirwe ya kabiri ntabwo bizajegajega. Mu mahirwe ya kabiri ntabwo ruzasenyuka. Mu mahirwe ya kabiri ntabwo bizanga. Mu mahirwe ya kabiri nawe ugiye guheka nk'abandi. Ndavugana nawe ngo wewe umaze igihe warabuze urubyaro, akira kubakika Imana iguha urubyaro mu izina rya Yesu. Akira urugo rwa Imana igubake mu mbaraga z'Uwiteka. Ndavugana nawe ndahanura ubuzima bwawe iyo nda yawe. Ndavugana nawe ngo akira kubakika mu mbaraga z'Uwiteka. Ntabwo nza nkurikirane ariko ndavugana nawe. Ndavugana nawe nkurikiranye none ndakubwira ngo akira kubakika. Wowe uribwa umaze igihe uribwa, akira kubakika mu izina rya Yesu. Wewe wabonaga ibintu byanze, akira kubakika mu izina rya receive in the mighty name of Jesus. Aho nkurikiraniye hose akira kubakika mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Wakira imbaraga z'Imana. Wakire gukora kw'Imana. Wakire ikiganza cy'Imana. Marayika w'Imana agufateho. Imbaraga z'Imana zikwambare. Cyubahiro cy'Imana kigaragara ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Aho uherereye hose Imana ikubake. Aho unyumvira hose Imana ikubake. Igihugu cyose waba urimo, waba uri ku migabane ya Afurika, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda, Imana ivuganye nawe ngo ije kongera kukubaka mu mahirwe ya kabiri. Akira amahirwe ya kabiri. Receive in the mighty name of Jesus. Akira amahirwe ya kabiri mama. Akira amahirwe ya kabiri papa. Imana iguha umugisha. Imana ikwishimire. Ukuboko kw'Imana kube ku buzima bwawe. Marayika w'Imana abe ku buzima bwawe. Kandi icyubahiro cy'Imana kikubeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana ikugire neza. Imana ikwishimire. Ndabakunda kandi mbifurije amahoro y'Imana. Amwamuherereye hose mbifurije umugisha w'Imana. Mbifurije kubakika mu mahirwe ya kabiri. Imana ibiyereke mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwari kumwe na Evangelist Vedaste. Wakurikira ibyigisho bitandukanye kuri YouTube channel Yesu Arashoboye TV, kuri channel Yesu Arashoboye, channel Yesu Arashoboye TV. Iyo channel wayisura ugakurikira ibyigisho, hari ibyigisho bitandukanye. Imana ikabahora ubuzima bwawe kunyura mu ijambo ry'Imana. Ugakora subscribe, ugakora share, ugasangiza abavandimwe, ugasangiza inshuti zawe. Imana iduhane umugisha. Ndabakunda, mbifurije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Bye bye.